bashize hamwe akera kumbuto z'urukundo. Abateze amatwi Radio Rwanda mwiriwe, mugiye gukurikira ikinamico Museke Weya mutegurirwa n'umushinga la Benevolencia. Museke Weya ihita kuri Radio Rwanda kwa gatatu no kwa gatanu saa 2:40 z'umugoroba. Mu gice cy'ubushize muzatsinda yari yaraye akubise amaso uruhinja rwa Maribor asanga rusa na kigingi butwi. Yasabaga umuhungu we kuva ku keja agakora igikwiye. Manyobwa yacyuraga kibanga kutirije ngo batahane, mu gihe undi we yavugaga ko akeneye gushyira ubwenge kugiye nk'amezi abiri batari kumwe. Ubwo Melodi yahinyuzaga ibyavugwaga na Fidusiya kuri Shema mwita se w'umwana se, rya jambo Fidusiya yendaga kumubwira nk'ufite icyo yishingikirije ryari iriye. Reka ntangire mwiyumvire. Ego kumana Melodi, usigaye unyura ku rugo utadusuhuje ma? Waramutse batamuriza nawe Shema. Waramutse Melodi. It is. Come here. Wayabura mukimpamagara byawe nuko twari tugiye kubona na Isa nyohereza ubutumwa ambwira ko akererwa isaha kuko yagize ikibazo cy'imodoka. Ngaho no tubwira ayo makuru amatsiko duteye ashire. Kugira ngo rimwe na rimwe ntihari ibyo umuntu abura ahera avuga. Iyi nkuru se imeze ite ku buryo utinya kuyitubwira Melodi? Shema nawe batamuriza abantu mu bandi ntibabe n'icyo nababwira gusa. Gusa tubwire ikimero. Babwira iki se mwabavandimwe mwe ko Fidusiya ejo bundi yantunguye? Kagira inkuru. Amakuru aturutse kuri Fidusiya ko numva muzi ko aherutse kunyerurira akanyemera ko ari mu butekamutwe bwo kwitirira Shema umwana aherutse kubyara. Munyumvira ra? Ibyo bikubwira imbona mubone? Cyane rwose si inkuru mbarirana. Uretse ko njye butanantunguye kuko Fidusiya muzi kurusha uko yize. Ariko zirema kwinshi ni ukuri. Ubwo se kumva ibyo bizamugeza kuki? Ikitumva muri ibyo se ni ikihe uretse kubasenyera? Niba ariyo migambi afite aribeshya cyane. Niba itari ibyo twarabirenze nkaswe ibyo. Hari akomeza atekeye iyo mitwe izamupfana twigaramiye. Ntabwo rero nari kumva ibyo bintu ngo nceceke. Nari kuba ndebereye inkozi y'ibi kandi simbikunda. Uzamutubwire uti urwacu rwubatse ku rutare di. Nta kizaruhungabanya. Uzanongeye uti ibyo urimo uraruhira gatsi kuko yakaremye n'ikamena. Ni ukuri yashatse kunyumvisha uburyo umwana akurasa na Shema ngo amukane. Ariko Shema, uribuka nyuma yo kubyara aza mu rugo yitoratoza avuga ibiterekeranye? Ayihorere. Ibihe ryagaragaye se riba rikisha isuka. Ubwo rero mumenye uko mubyitwaramo namwe muri bakuru. Melodi, wihangayika rwose. Ubuzima njye na Shema twanyuzemo bwatwigishije byinshi ku buryo ntacyapfa kuduhungabanya. Ariko njye ngira ikinyobera. Buriya abana bavuka ku buriganya nka Fidusiya bakura bate? Icyo ntawe utakibaza pe. Mariya mafuta agaragara neza sirayabonye. Sha fie umva keretse icyo mudashaka. Namwe wifuzaga agaragaza amagambo yari yanditse ku byapa nayabonye. Ayo rero niba afite icyo avuze mu kinyamakuru nk'iki. Ariko hari icyo mutansubije. Iyi nimero turayita special imyigaragambyo. Turayi nimero isanzwe turabigenza dute. Ku bwanjye numva twayita ko ari special. Kuko igihe cyo gusohora indi nimero cyari kitaragera. Nanjye nyumare. Ni nabwo izasomwa cyane. Dore mwe mwavugaga amafoto ayo yose niyo. Ariko uzi ko twari benshi di. Wabonye fenti hano ukuntu yari mu kirere. Ayiwe mumbare ntimuyishyire mu kinyamakuru. Kubera iki se kandi mbona ari igaragara neza fiye? Mva yewe. Ahubwo se udakoresheje foto nziza nk'iyo wakoresheje fiye? Kiretse n'ibyo twari mutabyemera. Oya si ibyo kigi. Urabizi ko iyi myigaragambyo ndi mu wa mbere bayifuje. Naho rero ikibi ni uko twari kuba twarakoze ibinyuranyije n'amategeko. Igikuru si uko ubuyobozi bwari bubizi se. Uvuze ubuyobozi nyibutse ikintu ahubwo. Iki wibukije iki se kiki? Ubuntu bw'ubuyobozi bwacu bwari budushyigikiye mu gikorwa cy'imyigaragambyo y'amahoro. Erega ni uburenganzira bwacu. Mwabonye ukuntu umutekano noneho wari ucunzwe. Nakuriya twabandikiye tubasaba uburenganzira bwo gukora imyigaragambyo bagahita badusubiza. Byagaragaje ko batwumva pe. Ubu nsaba batatwumva nihe? Hari utabona ko kwamagana ababangamira gahunda yemejwe y'imihahiranire hagati ya Muhumuro na Bumanzi ubwo na rusange ibikwiye? Ahubwo se di nta
Namenye makuru mashya acicikanye. Ayani. Nukarimanzira kimenye ibyifuzo byagejwe ku buyobozi nyuma y'imyigaragambyo. Yakotse umutima yabangira ingata. Ushatse kuvuga se ko batakirina? Amakuru yasakaye henshi ngo nuko yafashe urugendo rwo kitaraganya akajya kureba mu muntu abumanzi. Ngo azagarukira yese ko amafuti ye ntazamumaza kabiri. Iyo nkuru si wayitara neza tukamenya ukuri ugashyirwa muri iyi nimero special imyigaragambyo. Iyo si yakongereye icyo basoma ifilimu. Umva kigingi de. Karimanzira n'amanyanga ye urumva kuvuga ko yayabangiye ingata kubera kudagadwa bitaba ari inkuru. Inkuru ishyushya ahubwo. Ikidasanzwe kirimo sinikiye ko n'ubundi Karimanzira n'aho hose bamuzi. Mari kigingi we ndabona atabyumva. Reka iyi nkuru utishakaho amakuru isoko ubundi urebe ngo irasomwa kakahava. Aho ndagushyigikiye rwose Fie. Tekereza tuyihaye n'umutwe ugira uti Karimanzira mu mayira abiri. Oya. Karimanzira kibona mamaguru niyo yaba ari sawa. Maribori. Karame. Aho ndabona ari kalme none aho twaganira neza. Hariya twari twabanje kwicara hari ku nzira numvaga ntisanzwe. Wakuleteka soda kingine. Oya kamba ari we. Wakoze ndumva nta kintu ushaka ku. Nose turaganira gusa tu. Nta kintu ufata. Basi bakuwe kave. Oya wikwigoro ndumva nta nyota mfite n'ukuri. Elega Maribori mo problema baho mu buzima ntibisanzwe. Yewe byanjye birarenze ega kamba ari we. Gusa ndagushimira kumura hafi kandi ukamumuriza. Tamba apfa yo kunshimira Maribori. Umuntu wese ufite ibibazo agomba kwitabwaho. Ugira ngo umutima ugira sugira bose. Ni ukuri ibyo wankoreye Imana izabiguhembere. Sinabona icyo nkwitura. Asante sana. Mimi na furahi. Ese Maribori. Ndakumva. Wigeze ubwira iwanyu ko wabyaye? Narabibabwiye ariko bari banyirengeje. Nsikiye Maribori. Uzafata umwanya ujyeyo batafurahi. Ndumva ntatinyuka kubatunguka imbere pe. Maribori. Ntamubyeyi wangu umwana. None se ko ngiye gusubira iwacu bugo. Uzabigenza ute? Kamba yowe ibyo umbwiye koko nibyo. Ni kweli Maribori. Ubu iwacu bugo ibintu biragenda bijya ku murongo. Sasa rero ngomba gutaha nkajya gukorerayo business. Yaba we. Use mbaye uwande koko. Siyo mpamvu nakubwiraga ngo ujye mu rugo iwanyu se. Iwacu rwose sinakwishuka nsubirayo. Sasa tufanye nini? Ariko mana nk'ubu nacumuye iki koko? Ese nta nshuti wabura ikibazo cyawe ngo igucumbikire? Kambale se, ugira ngo nafashe icyemezo cyo kuzura hari aho nageze. Mungu wangu we, ubu rero niba ntakundi wabigenza, waza tukajyana ibugo, ukakomeza kukwitaho. Uti kujyana ibugo? Ndiyo, kwetu, ubu bintu by'amasekirite biragenda birangira. Karibu kwetu ibugo. Ubu se naza mu ruhu rwego koko. Murugo mwe gushaka mibereho. Hakuna probleme Maribori. Usiwe na shida. Mimi naweza kukusaidia ukaanza maisha. Usabi na hawa bifata bateko. Kazi yao. Basi ni ugendelaho. Wale ubuzima bwawe tu. Ibyo abandi bileke. Nicyo utazirega nta hawa amagambo. Amagambo ntacyavuze. Icya kwanza ni maisha. Reka nzabitekerezo nzakubwira. Gusa. Gusa iki? Kambaye we, ihurizo rikomeye. Ese connection yagarutse Fie? Rwana nari kuri Facebook nchatinga. Kigi makenga rongi yarandika. Fie. Ni ukwitonda. Harabateka mutwe basigaye bafata amafoto y'abandi bakayitirira bagambiye gusa amafaranga. Hoya ni makenga yewe. Nkurikije n'ibiganiro twaraye tugiranye. Ni makenga umwe w'umugere ko wigeze kugirana amakimbirane na Didingo kuko umwe yavukaga mu mpingu undi mu mucyamuse. Bareza nawe uribuke. Ni we. Ese ko umugere ko nawe kahanyizera
ikibazo cya nyiramugengeri cyari kigiye kurikora neza neza kugera n'abana ku ishuri bagiranye amakimbirane bashingiye ku matiku y'iwabo atazi n'uko yatangiye ariko natwe ntitwarebereye nibuka ko muri club twagize uruhare mu kumvikanisha amakenga na Didi harya ngo yarakubwiye ko asigaye bibuko ngo nihaba gusa numvise abantu baba bavuga nabi cyane ngo bamugize batese kandi some biyansubije mubajije amakuru yawe ibugo turaho gusa abantu baho ntibashobotse ngo ntibashobotse uretse akomeze wumve ni abantu bikunda kandi banga abantu batahakomoka mbese ni abibone kandi barironda cyane unyumvire nawe soma noneho aho yasoreje kuhaba ni amaburakindi abantu baho ni inyamaswa muntu neza neza urumva amagambo nk'aya avuga ku bantu abana nabo koko uretse kuko nzi makenga ibyo bitanangaje abaye yarahindutse ibyo byantangaze mwese muramuyobeye ubundi Fie, ndabona kiri online. Mwandikira umubwire ko amagambo yakoresheje asebya abanyabugo adakwiye. Make. Naraye. Nibagiwe. Kukubwira ko amagambo wakoresheje uvuga nabi abanyabugo atashimishije. Atari yo. Makenga ariko nimumuzi mushatse mwamureka kuko ibyo yishyizemo kuri mukora mubiragora oya kigi ntidukwiye guceceka twumva cyangwa tubona umuntu ukoresha amagambo atesha abandi agaciro rwose ese ubundi imyaka amaze ubundi bwa yarakwiye kwikoma abanyabugo si icyo kinyobera se nange yababa we ndebera none uko yanditse ubyihanganire kuko njye mpamagara imbwa n'izina ryayo abanyabugo kinabise mbarimo mbazi fie mubwira uti abanyabugo ni abantu kimwe nawe nta mpamvu yo kubambura ubumuntu cyangwa mu broke ntacyo wamufashije fie oya ubigenje utyo byasa nawe ushyigikiye ibyo avuga ku banyabugo agashyokerwa cyokora wa mugani reka mwandikire mugaragareze ko ibyo arimo byo kwikoma abandi ntawe bizamugeze Ariko se manyoka My love, we Mega byiza Kandi wawe rwose Dusanze ugusaka ikibatumba cyawe we Manyo ubanza ariko kuko wari umwumbuye we Bibinge Cyane ko wakugira njye ukumva ko imbere mu mubiri mena we Nibwo wabyumva my love Nubiragaragara ndabibona yewe Kabundi cyago ni uko Kibanga wangu Ikaramo ikibasu Ibyo kwandika se nabyo birimo ndavuze ngo uzana urupapuro n'ikaramu wandike ibyo ugiye kubwira kandi ubisinyire cyangwa umbwire niba utabishaka nisubiraho narindi oya kandi ibyo ntibika ariko ubundi bwo ntumwumvire tiba igihe cyose kuko gisize si kinini urwo rupapuro n'ikaramu biraboneka cyangwa ndaga humura mbwira ndabyandika ku mutima wikoroshya ibintu byo nkubwira si imikino manyoma basi bando mbwira icyo wifuza ko nsinyira mbona kujya kuzana urwo rupapuro n'ikaramu Manyo, niba ushaka ko twongera kubana nk'abashaka. Hari ibyo nifuza kandi ugomba kubinyemerera mu nyandiko. Bimbwira rwose nkuteta yombi bayido. Icya mbere, ndagira ngo usinyire ko utazongera gukoresha na rimwe smartphone, cyane cyane turi ku meza cyangwa mu buriri. None. Mbega ubuzima, vuga icya kabiri numve.
ikindi nifuze nuko nafoto ni muzongera gushyira ku mbuga nkoranyambaga yabi yawe cyangwa yanje bwite yaba byo ngutse we kiba udataka ko mbuta guhumeka umva mbese uhumekera mu mafoto se ariko ta kokura komeje ndakomeje nyine none ta kiba wanyemerera nka kuba dikibatu ndagusubiza umugore wawe wamusatse udakumurira cyangwa wamusatse ngo mubane nk'abatakanye icyo ariko nawe wakisubiza none tutekereza ko ibyo mba ntaza gatiro kabyo ese waretse nkarangiza ibyo nifuza ko nsingira ukabona kubaza ibibazo hari ibindi bisigaye se hasigaye icyanyuma ugomba gusinyira ko ukwiye kuba icyitegererezo imbere y'umwana ukareka kwambara amahenure ndetse ntiwagira no kwisiga mukorogo ikishyano ba kiba nakubeshya hagati yo gusinyira ibyo byifuza no kukuneka ugasubira iyo babaga nahitamo kugenda ni ukuri shanta ndabona hatuje none ubanza twaganira nk'aho batamuriza se shatarega kubera ni ibibazo si wowe umuti wabyo nabikubwiye kenshi rwose rega batamuriza nanjye si jyewe ihangane shanta ihangane rwose mu buzima ibibazo bibaho kandi ubutwari no kubyakira ugaharanira kubyivanamo batamuri karame ibyanjye birarenze komera shanta nubwo ntazi ibyo ari byo ariko nifatanyije nawe rwose gusa ikigaragara ko kuraremerewe batambaye kanombe ninjye ubizi no kubivuga numva bitasa ko waronyije se ko nituza ahantu nk'aha uzanyifungurira ukambwira bigenze gute shanta ihangane umubwire ni ukuri batambaye mbabara tuzashaka ikindi gihe kuko ndumva ntarabona intege zo kuvuga ibyambayeho shanta ni ukuri nta kibazo igihe uzumva witeguye uzaba ari kuzanganiriza sibyo ariko igikomere ufite rwose wagitewe n'iki shanta kubanza bikomeye cyane ihangane umbwire si wundi ko nawe uhisha ubahishaho ubundi ndi mu biki shanta icyo uhitamo rwose ndacyubaha niba wumva rwose nta kibazo wambwira kandi niteguye kukumva pe batamuri karame uribuka mu gihe cyashize ubwo nari naje kuba iwanyu nkunze ibibazo bya gasore ndabyibuka rwose hari ikibazo wahagiriye se ihangane nkomeze ndakumva rwose uribuka ko mwamperekeje ngiye kureba umwana bari bambwiye ko arembye ndabyibuka yo ihangane shanta ihangane ni ukuri ihangane umbwire komera pe burya rero twaratandukanye ngeze muri ka gashyamba ko munsi yo mu mataba igihiriri cy'abantu kiba kinguye gitumba ayiwe nuko sha ibintu bangure nibyo na n'ubu narabasha kwihangana ayiwe bakugura ibya foromiso shanta yababa we shanta wahuye n'ingorane pe nyuma se waje kujya kwa muganga nabuze intege shanta nifatanyije nawe mu bibazo wagize pe none se ko hari ikintu nifuzaga kugusaba ndakumva wanyemerera tugahamagara agasore akadusanga ahangaha iki kiganiro kigakomeza turi kumwe shantari nibura arihambuye avuze agahinda ke aremera ko gasora zase nahagera se naho ubutaho gihe maze kumva cyahembwe na rukundo sharere rwanga ufite ikibazo cyangwa igitekerezo watwungura wakohereza ubutumwa bwawe kuri telefone igendanwa 0788883816 cyangwa ubutumwa ukabwohereza kuri interinete kuri adresse ikurikira musekeweya@yahoo.fr ushobora kandi no gusura paji yacu ya Facebook ariyo musekeweya Rwanda kimwe nuko wajya ku rubuga rwacu www.musekeweya.org kuri urwo rubuga kandi uzahasanga ibice byose byahise by'ikinamico musekeweya Musekeweya kongiye kubi
bifuriza amahoro y'Imana aho muri hose mwe muruteze yombi bakunzi bamusekeweye. Uyu ni wa mwanya tubagezaho ibitekerezo tuba twakiriye mu cyumweru giheruka. Dukomeje kubashimira uburyo mufata umwanya wanyu mukatwandikira mutugira inama, muduha ubuhamya, munatubwira uko mwakira ibiganiro tubategurira. Bitwongerera imbaraga. Kuri uyu mugoroba ubutumwa duhereyeho ni ubwanditswe na Ntuye na Bunzogirushya n'Uwiruhunde mu karere ka Burera. Yateruye agira ati Kristo yeza kuzwe nshuti mutugezaho ivanjiri yuko twakomeza kubana neza mu mahoro azira amahane. Bavandimwe, impanuro zanyu zidukora ku mutima cyane cyane abashakanye dufatira urugero kuri Shema na Batamuriza. Kuko ngo akateretswe n'Imana ntigahungabanywa n'umuyaga. Urukundo rwa Shema na Batamuriza, shitani yatangiye kurugera intorezo batarabana kugeza n'uba kivanga mu byabo, ariko kuko ikibi kidatsinda cyiza baracyakomeye kubera Imana. Urwo rugero ruratwubaka cyane. Hari nabo tunenga basenya ingo zabo, ejo bakaba bicuza bitagishoboka nka bamanyubwa. Bakavuga cyangwa bagakora ibyo batabanje gutekereza ngo barebe niba ntacyo biri butware uwo babana. Uyu mukunzi atubundi guhubukira kuvuga byicumu bana bo bashakanye kandi wenda uvugwa arengana maze bikavamo guhunga urugo nkuko bihora biba kuri manyobwa. Bijye bitubera icyigisho tubyirinde. Nzogirushya yasoje agira icyo asaba urubyiruko. Rubyiruko, mujye mwigira kuri bakiginyi na bamaribori maze murebe ingaruka muhura nazo zitewe n'ibishuko by'ubuto. Mufate ingamba z'ubuzima buzira igisebo kuko ejo heza hategurwa uyu munsi. Kandi mumenye ko iyo ufashe umwenda w'umweru ukawujandika mu biziba wose uhinduka umwanda. Haba guhirwa Celestino mu karere ka Gatsibo umurenge wa Kabarore nawe yongeye kwandika. Yaragize ati ndatangira mbwira abagifite umutima wo kwanga bagenzi babo no kutubaha ikiremwa muntu babita amazina nyandagaza batesha agaciro ngo bumve ko atari byiza. Nibareke iyo kamere tubibe urukundo ubundi tuzasarura amahoro n'ibyishimo. Haba guhirwa nawe yahaye impanuro urubyiruko. Rubyiruko, mukomeze kurwanya karengane duharanire kugaragaza abahembera amacakubiri. Fiete Mariza Kiginyi n'abandi, mukomeze gukoresha inama zo kurwanya karengane mu rungano, mubakangure kujya mu maclub, buri wese aharanire kuba ijisho ry'umuturanyi, ubundi twibakire ejo heza n'ahacu. Uyu mukunzi nawe ati muraho neza bari mu bindashyikirwa, ni ukuri muri inyanja twogamo tugatuza tukagubwa neza. Nitwa Abdul, mperereye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Rusororo umudugudu wa Ruhanga. Munyemerere mbatume kuri manyobwa. Mumumbarize muti ese manyoho kuba kibangara gutaye ntasomo byaguhaye. Muzambwire Kigingi muti ese ko uhekana uriya muziranenge none ejo wazamukenera. Kigingi we, oya rwose ibyawe n'amaribori turabizi. Inama nakugira ni uko watera intambwe ya kigabo ugasanga Mariboro ukamusaba imbabazi. Naho Shema, Fiete na Mariza bo muwambwirire muti nimukomereze aho Abduru arabashyigikiye. Habyarimana Charles ni umurenge wa Mbaza akagari ka Rusagara mu mudugudu wa Kigoma nawe yatangiye ubutumwa bwe agira icyo abwira Kigingi. Kigi, uwo mwana wihakana ejo nakura akamenya ko uri se aho azagufata nk'umubyeyi. Nakura akaba umuntu ukomeye aho ntuzamwifuza. Numubwira ko uri se akakubwira ko atigeza kumenya aho ntibizakubabaza. Mumbwire Karimanzira agabanye urwango kuko mu gihe tugezemo dukeneye abantu nka Shema, Batamuriza, Mariza n'abandi. Mu gusoza Habyarimana ati museke weya muri inshuti nziza. Mukomeze kutuba hafi maze twubake sosiyete nyarwanda itubereye twese. Tugeze ku butumwa buhejwe na Damas Wiyizera n'uwo mu karere ka Ngoma umurenge wa Murama. Yaranditse ati ndacyara umusore mfite imyaka 23 ariko museke we yambereye umusingi inyubakamo ubumuntu kuko nari meze nkaza n'inka nta shuti ngira none ubu muri gihe na mahoro nk'ayo impumuro na bumanzi. Mumbwire Kigingi muti wikwihakana Mariboni mwarakundanye ntibikwiye. Yasoje ashima umubyeyi wa Kigingi kuko ngo ashyira mu gaciro ati ababyeyi bose mube nka muzatsinda. Nambajimana Jean Marie Vianney w'Ururindo we yaranditse ati iyi si yari nziza yarituwe n'abeza kuko bahurizaga ku mugambi umwe kandi bakawubonekaho bose ntawihemutse. Ibyiza byose babihurizagaho, ibi byose bakabirwanyiriza hamwe. Bari bafite intego zo kubaka ubumwe kandi bakarinda uwo ari we wese ushaka kugusenya. Ubwo rero byarahindutse, turi kuba bampemuke ndamuke, turi gusenya ubumwe bwaharaniwe kuva kera. Dukora ibishoboka twisubireho, dukunde kandi dusigasire ibyagezweho n'abatubanjirije. Ubutumwa bw'uyu mugoroba reka tubusoreze kubwa Ishimwe Serge Volante n'uw'Inyarubaka. Yaranditse ati ndabizi neza ko muri wowe harimo ibitekerezo byiza, uje ibitekerezo byubaka kandi bifitiye benshi akamaro. Ikibazo cyabaye kimwe kuri wowe, ntushaka ko ibyo byiza bigera ku bandi, ntushaka ko bagenzi bawe banyurwa nk'uko unyuzwe. Nyamara ibyo wima abandi wabigezeho bifashijwemo nabo. None se ubwo wazirikanye ko akebo kagiye umugarura ukagirira iyo neza nawe wagiriwe. Ubitekerezeho maze wisubireho kuko nawe ukeneweho umusanzu nk'uwo wahawe. Ubwo nibwo butumwa twabahitiyemo kuri uyu mugoroba.
abanditse mwese arabo dusomeye ubutumwa nabandi benshi tutasomeye ubwabo kubera umwanya utabitwemereye mwese mwese mwarakoze abari baduteze yombi namwe turabashimiye mukomeze mugira ibihe byiza kuri mikro mwari kumwe na Rukundo Charles Rwanga musitewe yai muhumuro na mumanzi akimetsingenga za mahoro musitangwe harurwango nzimera.